Nk'uko bisanzwe iteka rero turabasuhuje bakunzi ba Muganga Felicien TV. Muganga Felicien TV ni chaîne yiyemeje kugenda ibagezaho byinshi bigiye bitandukanye, byinshi bizagenda bibafasha mu buzima bwa buri munsi, dore ko ubuzima bukenera ibintu byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo abantu bagire ubuzima buzira umuze, abantu babeho neza kandi abantu bagire ubuzima buryoshye. Twagiye tugaragaza ko iby'ubuzima ni ibintu wahagombye gushyira muri gahunda zawe, kuko kuba uriho nicyo gishoro, kandi kuba uriho ntabwo ugomba kwangiza iyo taranto Imana yaguhaye. Igihe uzamara hano ku isi ukabaho neza, ukabana n'abantu neza, ukagira imibereho myiza, maze warangiza ntugire panike. Byagaragaye ko abantu babihemu, abantu babanye muri sosiyete nabi, abantu bagenda ari ntakoreka muri sosiyete, niba usanga bagize ibibazo by'ubundi burwayi bugiye butandukanye, niba usanga bazahura n'amastresse, ndetse rimwe na rimwe ibintu bakora bishoyemo bikaba byatuma bishyira ubuzima bwabo ku iherezo. Ariyo mpamvu rero hano kuri Muganga Felicien TV tuzagerageza kugenda tubasobanurira byinshi bigiye bitandukanye bivuga ku mirire. Imirire ya mwene muntu tuzakunda kugenda tuyibandaho. Imirire ya mwene muntu rero tuzagenda tuyibandaho bitewe n'uko imirire twasanze ariyo abantu, kubera kutagira gahunda mu byo kurya, kubera kutiha gahunda, bakavuga bati oda mu kurya ni ejo mu gitondo ndarya imboga, ejo mfata imbuto, buri munsi mfata imbuto, kandi buri amafaranga urayafite ari ugasanga ntabwo bifata. Ukamenya ngo ndarya ibirimo proteine nkeya, nkeneye proteine zingana gute, nkeneye ibitera imbaraga bingana bite, kandi ukanavuga uti ukeneye ibinyamavuta bingana bite, kandi ukanavuga ngo amasaha yo kuriraho ni saa ingahe. Nababwiye yuko kuryagagura ari muri bimwe bituma ubuzima bwa bamwe bujya mu kaga kubera kugenda baryagagura. Niyo mpamvu rero iyi chaîne ya YouTube Muganga Felicien turabasabye kugira ngo mugende mukora subscribe, nimurangiza munakore na share niba byabashimishije, kugira ngo n'abandi bantu batandukanye ba hirya no hino ku isi bumve Ikinyarwanda, babe bagenda babireba maze bibagirire umumaro. Uyu munsi rero tutabatindiye tugiye kubaganirira ku ndwara cyangwa se ku bitera umubyibuho ukabije. Hari igihe ushobora gutekereza umubyibuho ukabije, hari umubyibuho ukabije, hari no kubyibuha. Umubyibuho ukabije no kubyibuha biratandukanye. Amfete rero umubyibuho ukabije ni kwa kuntu umuntu abyimbagirana cyane, cyangwa se ugasanga umwana ibinyita bye byarabyimbye, yarabyibushye cyane, ntashobora kwiterura, na gato. Ahubwo obesite ni ikibazo gihangayikishije isi, kubera ko isi byagaragaye ko hari ibibazo bigenda bizanwa na obesite. Ni ukuvuga ngo rero hari nk'ibyo twakwita metabolic syndrome, harimo nk'umuvuduko ukabije w'amaraso, kwiyongera kw'isukari mu maraso, cyangwa se wenda diyabete. Ni ukuvuga wa mubyibuho ukabije ushobora kuzana no kwiyongera k'umuvuduko w'amaraso, cyangwa se nanone wa mubyibuho ukabije ukakugeza mu kwiyongera kw'isukari, ndetse kandi na wa mubyibuho ukabije bigatuma habaho ibyo twita ibinure byinshi bikaza mu mubiri, ibinure byinshi bikaza mu mitsi y'amaraso. Ibyo bigatuma urwara indwara z'imitima arizo twita heart disease, ariko byatewe kuri wa mubyibuho. Ntabwo bivuze ngo abantu babyibushye ni ko barwara hypertension, ntabwo bivuze ngo abantu babyibushye ni ko barwara diyabete, kandi ntabwo bivuze ko abantu babyibushye ariko barwara indwara z'imitima, kandi ntabwo bivuze ngo abantu babyibushye ngo niko barwara indwara z'impyiko. Ariko byagaragaye ko umubyibuho ukabije ari we nyine bayazana, cyangwa se n'uvuga ngo ni risk factor, bishobora kuba byatuma bya bindi
wari uri kuvuga byakubaho. Twava nk'ibyo bita ni ukuvuga ngo izo ni ukuvuga ngo byita metabolic syndrome. Izo ndwara zifite risike cyane y'uko abantu bafite umubyibuho bashobora kurwara indwara z'imitima ndetse na diyabete yo mu bwoko bwa kabiri. Ugereranyije abantu bafite umubyibuho ukabije bashobora kuba barwara izo metabolic syndrome cyangwa se izo ndwara z'umubyibuho z'umutima ndetse na hypertension na diyabete y'ubwoko bwa kabiri, ugereranyije n'abantu bafite umubyibuho uringaniye batazamuye ibiro. Urumva rero kuzamura ibiro ugatekereza ngo wazamuye ibiro bikakurenga ugasanga uburebure bwawe ntabwo buresha n'ibiro ufite, icyo gihe uba uri kujya mu kaga. Uko uzabona wari ufite ibiro 80 ukabona ugize 100, bibaye ngombwa warekeraho ndetse ukaba wanabimanura. Hari ibintu byinshi wakora ukaba wamanura ibyo biro byawe, tuzabibabwira. Ni ukuvuga ngo rero uko uzamura ibiro cyane ngo ari kubyibuha, ngo ari kumera neza, ngo ari kurya neza, ngo yarakize, ngo ameze neza, ngo dore kunda byibushye we, icyo gihe uzamenye ko weho uri kujya mu kaga. Kuko burya ubuzima buryoha iyo utabukanjakanje. Ibyo bita ngo korokeravi aba ari ikibazo. Byageze bigaragara ko abantu benshi batekereza ko umubyibuho ukabije cyangwa se obesite biterwa n'ibintu bimwe na bimwe, ariko hari byinshi turagenda turebera hamwe bitera umubyibuho ukabije cyangwa se no kubyibuha bisanzwe. Icya mbere gitera uyu mubyibuho ni ibintu bita genetike. Ushobora gusanga waravukiye mu muryango w'abantu babyibuha, abantu bafite amaserire cyangwa se ingirabuzima zishobora kuba zagenda zitera diyabete. Ugasanga ni uruhererekane rw'imiryango, iyo niyo bita genetike, uruhererekane rw'imiryango. Ugasanga nyogokuru wawe yarabyibushye cyane, ugasanga sokuru wawe nawe yarabyibushye cyane, maze rero akagenda abijyana, iyo wita offspring, akagenda abijyana mu bana be, mu buzukuru be, maze bikaba genetike. Bavuga ko rero ni ukuvuga ngo ibyo bintu bya genetike bigenda bituruka ku mubyeyi bijya no ku mwana we, kuri nyirasenge, kuri ba nyirasenge n'abandi mu miryango. Ugasanga umubyibuho waturutse mu muryango atari weho wawiteye. Bivuze kandi ko iyo obesite cyangwa se kubyibuha cyane, iyo ugiye nanone ukagenda ufite izo gene cyangwa se izo gene cyo bita nuvuga ngo gene zifite icyo kibazo cy'uko iwanyu babyibuha, bishobora kuba byagenda bigira ikibazo kuri weho, ndetse ugasanga na sosiyete igufata ukundi kuntu, bakagira wenda ngo ni ibindi. Noneho nanone mu by'ukuri nanone hari abantu babyibuha kubera ko batangiye kurya ibyo kurya byaturutse mu zindi nganda, byaturutse mu nganda zitandukanye, biri artificiel, bikaba byagenda bituma babyibuha. Kandi bari abantu baciriritse bibonera bya byo kurya bya gakondo, bagatangira bagahindura imirire. Twamaze kureba icya kabiri. Icya mbere twamaze kureba icya mbere yuko obesity cyangwa se umubyibuho ukabije uturuka ku kuba abantu babituruka mu miryango y'ibyo kwita genetike, biva mu muryango bijya mu wundi. Noneho tugiye kurebera hamwe ibindi, ikindi kintu cya kabiri cyagutera umubyibuho ukabije cyangwa se kwiyongera ibiro ku buryo bukabije. Hari ibyo kurya bituruka mu nganda, aribyo bita nuvuga ngo engineered junk food. Ibi ni bya byo kurya bihora baturuka mu nganda, ngizo za sosiso ziturutse mu nganda, ngibyo bya byo kurya byo mu bikombe, ngizo za nyama babitse umwaka, ngizo za nkoko za kijyambere, za nkoko baba barakozemo ibyo bita nuvuga ngo genetically modified, za nkoko zigira ibiro 6. Bya bintu byose, ya mata y'inka z'inturano cyangwa se zitari umwimerere, ibyo byose kubera ko babikoresha tekinoloji,
bamara kubikoresha tekinoloji maze bikagenda bikugeraho imbaraga. Hano baravuga ngo ibi byo kurya biba byaturutse mu nganda biragenda bagakuramo ingredients zimwe na zimwe, maze bamara gukuramo ingredients zimwe na zimwe nziza, bamara kuzikuramo maze bakongeramo ibyo twita additive, maze izo additive baba bashize muri ibi byo kurya additives nizo bongeramo, ugasanga additives bongeyemo kugira ngo za nyama zimara umwaka, kugira ngo za nyama zitanuka, kugira kandi ngo za nyama zibe nini, bazongere mu byimba bakazitera inshinge. Ibyo bintu bongeyemo nibyo bigenda biraguteza ikibazo umubyibuho, kubera ko biragenda maze byagera mu mubiri bigasanga Imana ntabwo ari byo yageneye kugira ngo umubiri wawe ubeho, ahubwo akaba ari ibintu biyongeremo ibyabo, maze rero byagera mu mubiri bigatuma umubiri wawe ukora nabi, maze rero ukabyimbagirana. Ariko ibyo bintu abantu impamvu bakomeza kubirya ni uko bihendutse, birahendutse cyane, nka biriya bihugu nka za Amerika, Uburayi ndetse n'ibindi bihugu biteye imbere, nta muntu w'umukire warya bene ibyo biryo byaturutse mu nganda, kubera yuko ariko nanone babikundira yuko bibyibusha kandi biba biryoshye bimeze neza, kubera ko biturutse mu nganda barongeyemo amasukari, barongeyemo utundi tuntu twabo, maze rero bikaba byagenda bituma ugenda uri kubyibuha cyane. Niyo mpamvu rero n'abantu babiriye kubera kuryoha, kubera ko biri kunurira kandi bifitemo intungamubiri nyinshi, ndetse harimo n'ibyo bintu bagiye bongeramo, maze rero bigahita bituma ubyimbagirana. Ni mpamvu kakubwira ati rero niyo bishoboka koresha ibyo kurya by'umwimerere, koresha imboga z'umwimerere, koresha niba ufite amafaranga koresha imboga z'umwimerere, gura amashaza, gura ibigori, gura ibijumba, ibirayi byiza, nurangiza amavuta uyagabanye, maze bya bintu bituruka mu nganda muri alimentation, izo za buruba, ibyo bintu byose ugenda usiga mu bihari, ibintu abantu bagenda basishira mu masusi, ibindi bakabisiga mu migati, ibindi bakabisiga mu biki, ibyo bintu byose ugenda usiga ku byo kurya ibyo bituruka mu nganda, burya byazageraho bikagukenya. Ibindi rero nuvuga ngo bigenda bitera ikibazo ni ibintu bijanye no kuba warabaye imbata y'ibyo kurya. Hari igihe bakubwira ngo many sugar sweetened high fat junk food stimulated the reward center in your brain. Ni ukuvuga ngo bya byo kurya byuzuye amasukari biryohera binurira biragenda bikaguteza ikibazo mu mutwe. Ni ukuvuga ngo rero twatukubwiye ibita food addiction, ni ukuvuga ngo ako nakama donc ni ukuvuga ngo iyo ni ubundi buryo bwa gatatu bwatuma ugira ibiro byinshi cyane cyangwa ukagira obesity. In fact, these food are often compared to commonly abused drugs like alcohol. Ni ukuvuga baravuga ngo ibi byo kurya bimeze nkaho abantu baba isukari ubwayo, kumva ko utava mu rugo utanyoye isukari, kumva ko utanywa icyayi kitarimo isukari, kumva ko utanywa igikoma kitarimo isukari, biragenda bikaba nka addiction, cyangwa se nuvuga ngo bikaba icyo nakwita karande, imbata. Ugahinduka imbata y'isukari, ugahinduka imbata ya konfitire, ugahinduka imbata ya breba, ugahinduka imbata ya mayonnaise, kubera ko ziryoha ukaba imbata yazo, ukavuga ibyo kurya bitarimo mayonnaise sinshobora kubirya. Noneho rero bikazatuma kubera guhora bikoze cyane, kandi byagaragaye ko biba bifite ibyo kurya, ibyo kurya biba bifite concentration nyinshi z'intungamubiri, zimwe zigiye kumera nkaho zitatari zo neza, maze zikagutera umubyibuho. Ahangaha babigereranya ngo bishobora kugira abuse, cyangwa ushobora guhinduka imbata yabyo, kuko umuntu amera iyo yanyweye alcohol,
kokayine, nikotine na cannabis. Cannabis ni urumogi, nikotine ni uvuga ngo na za kokayine ni byayobyabwenge bitemeye. Ushobora kugira izo za junk food can cause addiction in sustainable individuals. These people lose control over their eating behavior. Kubera ko biryoshye, barashizemo ibintu biryoshye, barashizemo imyunyu, barashizemo amasukari, wa muntu arakomeza karya akageza ubwo abyimba. Kubera ko yagize iki? Byamugizeho abuse, byamubayeho addiction, byamubayeho karande, agahinduka imbata y'ibyo byo kurya bita junk food. Kubera ko biba biryoshye pe, biba biryoshye rwose, ugasanga umuntu yabaye addiction. Ariko bya bindi twita ko bibishye, za mboga za dodo, za mboga z'isogo, za mboga za epinari, za nyanya, ya masarade, birabiha. Ariko nibyo bifite iki? Ubuzima. Rero iyo wabyimenyereje buri munsi, bituma uba imbata yabyo, none bigatuma uryaho byinshi. Wamara kuryaho byinshi, ugahita ugira ikibazo cy'iki? Cyo ugomba guhura n'ibibazo bikomeye cyane rwose, byo kugira ngo bibyuka wishe ukagenda wazamuka. Noneho indi mpamvu ya kane, aggressive marketing. Junk food producer are very aggressive marketers. No kuvanga abo bagabo bakora ibiryo byo kurya, baryamaza cyane, bakabitaka, maze abantu bakabigura, bazi ngo baguze ibintu biraza kubahereza iki? Ubuzima. Kumbi biri kubajyana mu kaga. Baravuga ngo the tactic can get analytical a time. Ukuntu byamaza, hari n'igihe babeshya bakazana ibintu bitatari mu muco, and they sometimes try to market very unhealthy product as healthy product. Rimwe na rimwe bakavuga ngo ibyo kurya byacu twakoze bidufitiye intungamubiri nyinshi ndetse ni byiza ku mubiri, kandi babeshya. Bakavuga bati rwose iyi bureba yacu ni nziza, umwana wawe azakura neza, harimo za vitamine, harimo iki, kandi babeshya. Ibyo bigahita bigukurira kugura ya bureba, bikagukurira kugura ya mayoneze, bikagukurira kugura ya konfitire, bikagukurira kugura ya musosi yo gushira mu ntuza mu nyama, n'ibintu byo gushanga mu nyama yawe watetse mu manyama. Kandi nyama wazifata ukazicanira, wamara kuzicanira ntushyiramo amavuta, inyama ziba zifite amavuta, ntuzikarange, warangiza ukazirya, ukanywa na ya sosi yazo, ugakatiramo ibitunguru, za poivro, ibiki byose ugakatiramo, ugashyiramo za romaro, muri za nyama ugashyiramo ibintu byinshi, za romaro, ugashyiramo za time, ugashyiramo ubundi byinshi, nuvuga ngo byama amantogusida, kugira ngo iyo ushizemo mu nyama bya time na za romari n'ibindi byatsi byinshi n'amasereri, biragenda bigakurura bya binure. Inyama ukayirya ari poroteyine, bya binure byakamutse. Niko kamaro ka antioxida. Ariko uzifashe ukazikutamo ibindi bivuta, ugakutamo ibirungo, ibyo byose nibyo twita junk food. Baravuga rero ngo aba bagabo, these companies also make misleading claim. What was they targeted their market specialist toward children. Ibi bintu bakabikora ngo bigende bikonsomwe n'abana. Bakavanga abana banyu turabaha amata akoze guca aturutse mu nganda, turabaha amata meza, turabaha ibyo kurya byo mu bikombe, maze abana banyu bakagenda bakabyimbagirana. Maze rero abana banyamara kubyimbagirana, mu byuka bujuka akabamerera nabi, maze ugasanga umwana yarwaye indwara z'imitima afite imyaka 12, kubera ko za nganda zabakururiye ngo mujye kugura ibintu byabo ni byiza,
ngo ni byiza cyane kandi umwana bakagombye kumukorera ibintu bya naturere, ukajya gusoroma imboga muri jaridi, ukajya kuzana ibirayi wateye neza, ukajya kumuzanira igikoma cy'amasaka kivanze n'ibigori, kivanze na soya, byose birimo, maze umwana ukamuha, maze rero umwana agakura ameze neza, maze rero umwana ntagire umubyibuho ukabije, maze ibirwara ntibyataka umwana wawe ukiri muto. Abana bato bari kurwara kubera kurya nabi. Ugasanga umuntu ni umukire, ngo abana banjye barya neza, abana bakabyimba, ngo abana babayeho neza. Ntabwo abana babyimbye, wahaye ibintu by'ukonsantarasiyo, ntabwo ari babayeho neza. Umwana ubayeho neza ni umwana ufite igikurire mu bwonko, waramuhaye ingano, waramuhaye amashaza, waramuhaye ibintu byiza bitavangiye, maze umwana bakazatanga umusaruro, ejo antiyicwe na. Baravuga ngo in today's world, muri iyi si ya none, children are becoming obese. Abana bari guhinduka ibibyibushye, bari guhinduka ibintu bibyibushye, diabetics, bakarwara diyabete, addicted to junk food, kandi uko nabikubwiye kare, bagahinduka imbata y'ibyo kurya bitubuye, kubera ko nibyo abantu baraye bakuririye ngo niba ugiye mu kazi ngo umwana wawe ntuzamwonse, ngo ahubwo uzamuhe junk food, uzamutobera ibyo kurya, bakabitobato, bagashyiramo utuzi, bagatobata, bakamuha urukoma. Umwana ntiyonke, bakamuha urukoma rw'ibintu byaturutse mu nganda. Rwa rukoma rukagenda rukamwinjira mu maraso, rukamwinjira muri za jene ziwe, rukinjira mu bwonko. Urwo rukoma bavangavanze rufite intungamubiri nyinshi, bavangavanze, bashyiramo za aditivu, bashyiramo ibintu byinshi. Ibyo bikagenda biteza umwana wawe. Bari kubivuga ngo muri iyi minsi ngo abana bari guhinduka obese, bari kugira ibiro byinshi, abana bakarwara diyabete, abana bakarwara indwara z'imitima, kandi ngo abana bagahinduka imbata y'ibyo kurya bibyibusha. Ariko abantu ntabwo muri ino minsi bari guhumuka amaso ngo bafate inshingano zabo, abana babo bafate neza. Ikindi kintu cyatuma ugira umubyibuho ukabije ni icya gatanu, ni insuline. Insulin is a very important hormone that regulates energy storage among other things. Baravuga ngo insuline, umusemburo wa insuline ngo ni umusemburo mwiza cyane, ngo ugenda uringanyiza ingufu ugereranyije n'ibindi bintu byose. One of its function is to fill fat cells, to store fat, and to hold on to the fat they already carry. Baravuga ngo uyu musemburo ni umusemburo mwiza ufata ibinuri, amasare y'ibinuri, ikayashongesha maze ikaja kuyabika ahandi hantu mu mwijima, akabamo abitsi. Kubera ko iyi insuline ibona ko bya bifuta twariye mu nyama, twakuye mu ngurube, twakuye mu nyama z'inka, ikabona biratwangiriza amaraso, maze uyu musemburo mwiza ntagereranwa ukagenda ukabikura mu maraso ukabivomamo, warangiza ukaja kubitsindagira mu mwijima warushye, umwijima warushye, maze umwijima wawe ukabika ibintu. Uko umwijima wawe wika ibintu byinshi by'imyanda y'ibifuta n'ibiki, niko ubushobozi bwawe bugenda ugabanyuka. Nyuma ukazasanga arwaye umwijima kubera ko wakoze teresharjoma, wawuhaye ibintu byinshi birenze urugero. Baravuga ngo the western diet promote insulin resistance. Baravuga ngo noneho bya byo kurya bya western uvuga ngo ni biriya bihugu by'Abarabu n'iki bihugu ibyo by'Abahinde bagenda bakora ibintu by'ibitubano muri za Amerika, noneho ngo biriya byo kurya byawe nakubwiye bituruka mu nganda, ngo biriya byo kurya ngo biragenda bigatuma ikindi wita insulin resistance. Maze rero iyo wagize insulin resistance ugwara obesite, ukabyibuha, kandi ukanarwara diyabete, sibyo? Bavuga ngo this elevated insulin level all over the body
causing energy to get stored in fat cell instead of being available for use. Maze za ingufu zizakenerwa uzakenera ngo uhinge, uzakenera ngo utware imodoka, maze zikagenda zikigira mu maserire yo mu binyita, mu nyama, maze warangiza ukagira uri kubita hasi kubera ko isukari itakoreshejwe icyo ugomba gukoresha. Maze rero ibintu byawe, umubiri wawe ukagenda ucika ingufu kubera ko isukari wakoresheje itagize gute, itakoreshejwe. Ko ibyo bintu byagize gute wihaye. Ikindi kintu cya gatandatu cyatera obesite ni ibintu by'imiti imwe n'imwe. Imiti imwe n'imwe yo kwa muganga, yo kwa kizungu, imiti imwe kwa kizungu nayo igenda itera iyi ndwara ya obesite cyangwa se umubyibuho ukabije. Barakubwira ngo many pharmaceutical drugs can cause weight gain as side effect. Ngo imiti imwe n'imwe ngo itera ingaruka. Ubundi hari ingaruka z'umuti. Hari igihe unywa umuti ukabyibuha, hari igihe unywa umuti ukakurya mu nda, hari igihe unywa umuti ugafuruta, hari igihe unywa umuti. Side effect z'imiti ni nyinshi. Rero uvuga ngo hari igihe unywa imiti, wamara kunywa imiti kubera indwara warwaye bikazarangira ubyibushye. Hari imiti imeze gukina byo bishobora kuba. Ariko wenda aho ngaho kubera kuba warwaye iyindi ndwara kugira bayivure bikangomba yuko wa muti uzagutera ya ngaruka. Gusa hamwe no kureka indi miti myiza wenda yagufasha, ariko kubera ko ari urwaye warwaye bigatuma ubyibuha, ubwo urumva byo nta kindi kintu babikoraho byo urumva, kandi ntabwo ya ndwara wareka ngo ikwice. Ureba ifite inyungu kavuga utaho kugira se nicwe n'indwara imfashe no kugira ngo uyu muti ngiye kunywa w'indwara uzangireho effect. Ibyiza nibihe ugahita mukarya. Bakavuga rero ngo for example antidepressants have been likely to most to the modest weight gain over time. Baravuze ngo zimwe muri antidepressant cyangwa si ziri n'amadepression ngo agahinda gakabaje. Donc imiti ivura agahinda gakabije imyinshi ishobora kuba yatuma ubyibuha. Ndetse n'iyindi miti ivura mu bintu bijanye no mu mutwe, psychotics, uburwayi bwo mu mutwe, ubumuga bwo mu mutwe cyangwa se byo gusara, imiti ya diabete n'indi miti myinshi cyane ishobora kugenda yatuma ugenda ubyibuha. Ikindi kintu cya karindwi niyo bita leptin resistance. Leptin is another hormone that is play an important role in obesity. Iyi hormone nayo ifite akamaro mu bintu bijyanye no kongera cyangwa se obesity. It is produced by fat cell. Iyi ngiyi hormone iproduza cyangwa se ituruka cyangwa ikorwa na za selile ziba zibitse amavuta. Bigatuma rero mu maraso hagenda hiyongeramo ibintu bya ni ukuvuga ngo iyo yagize ikibazo igenda, kuko niyo igenda igabanya za fat ikazikura muri izo seli ikagenda zigabanya. For this reason leptin level are stable high in people with obesity. Nuva abantu bafite umubyibuho ukabije rero iyo ntuza igenda iragabanyuka ikagira ibibazo bikaba byatuma rero ugenda ugire umubyibuho ugiye ukabije. In healthy people, high leptin level are linked to reduce appetite. Iyo ufite iyo level nyinshi cyane ya leptin igenda when working properly, it should be on the brain how high this fat should air. The problem is just leptin is not working as it should remain obese people because for some reason it cannot because the blood-brain barrier. Biri kumvikana rero nuvuga ngo rero akari kamaro ka munane nuvuga ngo ni food availability, and the fact that the influence people's weight through the food availability which has increased massive in the past few centuries. Food especially for the junk foods. Ibiryo byose byagaragaye ko muri Amerika n'ahandi hose ibyo byabonetse bitubuye, inka ziraboneka, inkoko ziraboneka bitubuye, bituma rero abantu bagenda bahura n'ibyo bibazo bijyanye n'ama obesity. Icya cyenda cyatuma ugira umubyibuho ukabije ni isukari. Gukonsoma isukari nyinshi. Add the sugar made the single world aspect for the modern diet. Nuvuga ngo ibintu byinshi muri ino minsi babyongeramo isukari. Abantu bize kunywa isukari
abo mu cyaro banywa isukari, abo mu mujyi banywa isukari. N'isukari yarahenze kubera kuyinywa cyane. Isukari yarahenze, ikiro kigize mu 1200. Byumvikana ko abantu bakunze isukari, kandi abantu badakunze isukari cyane, isukari yamanuka. Isukari ugomba kuyinywa rimwe na rimwe, cyangwa se ukanayireka. Isukari ituruka mu nganda ayo bita sucre raffiné, and uvuga ngo refined sugars. That's because sugar changes the hormone. Baravuga ngo ibi ngibi uvuga ngo bituma isukari ihindura za hormone and biochemistry of your body, ndetse n'ibintu bijanye na biochimie by'umubiri wawe when consumed in excess. Iyo consumye ku buryo burenze, this is turns contribute to weight gain. Ibi ngibi bigatuma rero ugira umubyibuho ukabije. Add the sugar, kongera mu isukari mu bintu, is harmful glucose. Baravuga nuvuga ngo isukari yongeye cyangwa nuvuga ngo sucre raffiné, glucose ni moni nkeya, harmful fructose. Tumesha ko cyane fructose, people are get glucose from a variety of food including starches, but the majority of fructose comes from added sugar. Ariko za fructose nyinshi zituruka kuri added sugar, none gatuma nuvuga ngo umuntu agira mu gihugu ukabije. Excess fructose intake may cause insulin resistance. Nuvuga ngo kwiyongera kwa fructose nyinshi mu mubiri bituma nuvuga ngo insulin igira resistance cyangwa insulin iba nkeya, and elevated insulin level bigatuma nuvuga ngo cyangwa se nikaba nyinshi cyane bigatera ikibazo. It is also done to promote satiety in time. Ariko abantu bafata kimwe baravuga bati twinywera isukari, twinywera ibi nibi, maze bakabigeraho ingaruka zigiye zitandukanye. Akamaro ka nyuma, ariko ka nyuma ni icyo kwita misinformation. Impamvu yacu ituma abantu bagira umubyibuho ni misinformation, kubura amakuru. Kuba abantu barabuze amakuru, badafite amakuru, badafite ibiki, kubera byinshi bitandukanye. People are over this what are being misinformed about the health and nutrition. Abantu benshi ntibazi ibijyanye n'imirire, kuntu barya, kuntu banywa, ntibabizi. Ariyo mpamvu nashinze urubuga. Abantu benshi ntibazi ibintu babizi, barira gusa ngo tuzapfa. There are many reasons for this. Bifite nuvuga ngo impamvu nyinshi byerekana about the problem. That just depends on the way people get the information from. Kandi uvuga ngo naho bakura information zipfuye bakabya byo kujya ni byiza, bakaba muri ibintu ahantu bakura information zipfuye, rero naho hatuma abantu bagira ibibazo. Many website, abantu benshi bafite ama website, for example, spread inaccurate or even incorrect information about the health and nutrition. Bakabesha ibintu ngo ni byiza, ngo biraryoha, ngo biragufasha umubiri, ngo birazamura ubwonko, ngo birazamura ibiki, maze nawe ukabijyamo, maze umwana wawe cyangwa weho ugahita uhagirira ubumeze. Some news outrate also varieties of the interpretation that scientific studies and that are frequently taken out of the context. Basanga umuntu akoze research arabeshye kubera ko company y'ama amafaranga akora research ngo umudogiteri mu professor akabeshya abantu, none abantu bagatangira gukonsoma ibintu byabagiraho ingaruka bitewe nuko batazi information. Atravite naho ubutaha mwari kumwe na muganga Felician. Rero mukore subscribe, mukore na share kugira ngo izi video zacu zigere ku bantu benshi bagiye batandukanye.